n'abandi kugira ngo baganire, bumvikane ku byabaye. Ikiganiro cyashize mwari mwabonye ko uyu yari yasanganye n'uyu nguyu na chéri we bibereye wawe, sibyo? Mwaba baramusanganye nawe. Rero burya bavuga ngo utazi agaciro k'amaguru agira ute? Arayabyinisha. None rero ubwo waretese ngo uraje, ubundi buriya wajyagayo re wayura, uri kubwira njyewe impori cyangwa n'undi muntu uri kubwira? Hari uhetse se? Ewe. Hari undi uhetse mu mugongo wawe? Hari uri kuhabona se ahubwo? Cyangwa uri kureba future? Amashyano yo muri iyi minsi narumiwe ukuntu yabaye. Kamwereke ngiye mwishyura ibyo kankorera. Mani, va mu nzira, wampaye inzira. Unyuhagira Mwarangije kuvuga, nanjye muhe umwanya. Vuga nawe. Wasoje kuvuga? Vuga nyine birangire kange. Kiruka ku gasi. Ku gasi nyine uzakiruka ari wowe. Tugakora ikintu cyatumye bahamagara aha ngaha. Akora iki se? Ishyano y'umukobwa uyibonamo iki? Ni bose uyibona. Oya, ireke tuganire. Kandi ubu namukubita. Nkubita se, nkubita. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Oya, sereka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwanda kazamura igisho rya Rwanda gasika mutono saa sita saa matara gake cyangwa sambi bone wicara kuri Manzi Innocent TV wirebere byinshi bigiye bitandukanye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi tugomba gukora mu gihe gito, ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Ndi kujya mbasaba kujya mutwandikira muri comment kugira ngo muduhereze inama ewana kabisa, turazikeneye. Turi mu bihe bigoye, bihe bikomeye cyane, ndasaba ko mubana nanjye mukabana n'abantu bose badukurikirana. Uyu munsi rero nakiriye abari babiri. Uyu ndabona yirakaje, wabaye iki? Nta na kimwe. Wewe wabaye iki? Ariko urabona ko nishimye, nta kibazo. Urishimye, umeze neza? Umeze neza. Okay. Mumeze neza rero, kambegere twegerane, gusa urasa n'uweguka gake. Usi kandi kuri kureba nabi. Ni indoro y'ababi man. Ni indoro y'ababi. Aho njya mbona wararakaye. Ubundi kuki utagiye mu gisirikare? Nawe urabibona. Ndi hafi kujyayo man. Uri hafi kujyayo? Igihe cyaraguciye. Kandi aba bantu murabazi, dutendo bagiye bakora, muratuzi. Umwaka mushya. Kuri twese. Noheli yagenze neza. Noheli yagenze neza. Noheli yagenze neza nta ribi. Kubona umeze neza. Shana, urebye nibyo nyine. None se uburyo umuntu yari muzima, sibyo? Umuntu yari muzima. Atarwaye, atameze neza. Ameze neza. Akameze neza. Teka shima Imana mu mutima we. Ariko wareba mu kinyakuri kuvuga ibintu bitandukanye. Oya, ahubwo ndumva ijwi ryanjye ririmo akantu ntazi. Harimo amakaraza. So ariko akazi tugomba kugakora nubwo twaba turi kugendera ku mbago cyangwa twaba turi kugira ute, dukeneye guhereza abantu ibyo tugomba kubaha kandi bagombwa. So rero mbahaye ikaze, uyu nguyu muramuzi. N'uyu muramuzi. Ariko mubazi mu buryo butandukanye. Umwe yakunze umusore, umusore asanga atamukunda. Ibyo byanye ndiba bavuga ngo wirukira ugusiga ugasiga ugusanga. Undi yarabenzwe nyuma, yabenzwe nyuma ariko mbere yarabanje kubenga. Buruza abantu basaziye iwabo, bashaje kubera ibintu byo kwiyangishwa abasore. Urabazi? Ndabazi benshi. Niwe mukobwa wabuzi ufite imyaka mike wasaziye iwabo kubera kwibengeshwa abakobwa. Umva ndamuzi njyewe ubu ngubu bageze nko muri 45. Abasi. Uno urabona ukaze. Njyewe ntabwo njya mbenga we zabaze. Uje wese urakira. Oya ntabwo upfa kwakira kuko none ntabwo ibije byose ariko wahita upfa gufata. Birabanza ugashishoza ariko none kurenga si sawa. Kuko iyo ubenze cyane nyine uhira iwanyu. Uhira iwanyu. So rero njyewe nifuje kubahuza uyu munsi. Bose nagiye mbahamagara mu buryo butandukanye mbwira ngo ndashaka kuganira nawe ndashaka kuganira nawe. Simubone bicaranye hano gutya mugire ngo ni ibintu byanyoroheye mwabantu. Byangoye kugira ngo bicarane aha ngaha, umwe yaje atazi ko undi ari aha ngaha, biragorana bari banze kwicarana. Ariko twebwe intego yacu ni ukunga abantu n'abandi ndetse no guhuza abantu n'abandi kugira ngo baganire bumvikane ku byabaye. Ikiganiro cyashize mwari mwabonye ko uyu yari yasanganye n'uyu nguyu na sheri we bibereye mu rukundo bameze neza. So rero nabahuje kugira ngo baganire ndetse bagire n'icyo bakora kugira kwa biriya bibazo. Muri make mumeze neza, murasa neza kameme, sibyo? Merci. No mu mitima yanyu murakeye? Ngenda keye. Urakeye? Wowe se? Yes, ana nakeye. Ana nakeye. Kubona ukeye inyuma yo kuba ukeye urakeye pe. Ariko ugasanga imbere wapi? Ese kubona mu mutima wanjye nyine nakeye. Ntago byakunda, nta mpano mfite yo kuba nareba mu mutima wawe. Gusa ndi kureba ku maso yawe. Nkabona ko hari ikintu ushobora kuba uri kubura cyangwa se hari ikintu cyakubangamiye. Niki cyakubangamiye? Nta na kimwe. So rero ndagira ngo musabane imbabazi. Ndase. Musabane imbabazi, sibyo? Ndagira ngo musabane imbabazi. Siki. Siki. Ndazisaba ndesa wowe. Urazisaba uyu nguyu. Ntabwo naba ari buzinsa. Wowe. Uzi ko nta n'isoni mugira. Njyewe mfukamye nsaba imbabazi. Nyine dore ikintu njye nashatse uyu munsi ni kimwe, sibyo? Nashatse kubahuza kuko ukuntu byarangiye nabi cyane. None munanyimye n'umwanya wo kugira ngo mwese mbaganirize. So rero ari kugira ngo ibibazo birusheho gukura, ahubwo tugiye gushaka umuti w'ukuntu ibyo bibazo byakoroha. Ndagira ngo mworoherane, musabane imbabazi, unambwire wowe ikintu cyaguteye kugenda wivumbiye kwa kundi, nawe umbwire ikintu cyaguteye kugenda wivumbiye kwa kundi. Mwese murabizi, ntabwo ari inkuru nshyashya ije mu matwi yanyu. Njyewe ikintu cyatumye ngenda reba, njyewe nari nibereye mu byishimo. Nshinze umukobwa ibiraje nta n'isoni ifite nkaho idafite, njyewe mba muri aya gahunda baraje. Ngwinye? Ntukanyite ntukamenyere. Nshinze ni iwanyu. Ariko ubundi nyange njyewe none se mumbabarire. Oya umva se mwambabarire. Nkumenyera se? Wowe. Udihande? Ahubwo usenge tuhave neza. Uranzi ntabwo nzi we. Ahubwo se njye uranzi. Ubwo mureke gushwana, sibyo? Telefone yawe. Kandi ubundi n'ibiki. Umva se nkubwiye, sibyo? Njyewe nimba njye nafashe time yanjye nkavuga ngo nje kubahuza kugira ngo muganire dushake umuti w'ikibazo. Aduhuzagamo ibiki se ubundi? Wamuzaga n'uyu nguyu kugira ngo bigende bite? Ndagira ngo wenda mwiyunge kuko mwese muri abavandimwe, sibyo? Dukwiye kubaho nk'abavandimwe, nta bintu byo guharirana sibyo? Wenda wamusanganye n'uwo witaga sheri wawe, sibyo? Waramusanganye nawe rero burya bavuga ngo utazi agaciro k'amaguru agira ute arayabyinisha. None rero ubwo waretese nguraje ubundi bura wajyagayo wose wajyagayo. Njye nayo mfite ibyo ndimo ariko wasanze ntabyo ndimo. Ubwo nawe urarutse ngo uravuze. Ariko noneho narume. Ubwo igihe wahereye wayura uri kubwira njyewe impori cyangwa n'undi muntu uri kubwira? Hari uhetse se? Hari undi uhetse mu mugongo wawe? Hari uri kuhabona se ahubwo? Cyangwa uri kureba future? Amashyano yo muri iyi minsi narumiwe ukuntu yabaye. Amashyano. Wumva nakurebye. Ishyano ni nkawe. Wari wambona njyewe bansanga muri rogi. Mbese birakureba. Ninde wasabigira amaso? Birayagira nyine. Ewe, ndumiwe. Urasamye nta n'isoni rero. Wikurogota ubugambo ntazi wabukuye. Nta n'isoni. Mumbabare basi. Ndagira ngo nkubwire ngo ahubwo. Mbwira we, mbwira, urambwira iki? Tega amatwi wumve neza. Sinzongere kukubona ngenda kuko umuhanda. Ndakugenda se nyine mu muhanda wakabizira. Nagukubita aya matama nka. Ahubwo ninjye wagukubita. Ubundi urazi cyangwa ntabwo. Oya kumugiburamo. Kubita ndariko. Nibaze njye bankubise. Umva kurwana ntabwo ari umuti w'ikibazo. Nawe ucara hariya. Oya nyine n'uburetse. Yose mbona muri gushotorana. Kurwana ntabwo ari umuti w'ikibazo. Iyo bibaye ngombwa abantu baranarwana ariko. Muhamupfa iki se? Bupfa ubugoryi bwabo. Njyewe ubundi ibi bintu ubu nanakora mwese nkatambereka. Uwerekande werekande. N'intebe mu maso. Njyewe ubwo nagukubita washyano. Uretse gato mumbabarire basi sibyo? Mumbabarire sibyo? Bakubabarire iki wowe nawe va mu nzu ubundi. Gashyano k'agakobwa gusa. Njyewe uyu nguyu mukubitira aha ngaha wihita wicuza n'ikintu cyatumye umuhamagara. Ukubita ariko? Wowe ubundi ntabwo bari kunyumva. Umva nakumena urwo rutwe rwawe njyewe. Umva nyine nkubwire. Akira nuzakwanga. Umva se man. Man byihorere. Umva nyine mbabwire mwakize tugakora ikintu cyatumye bahamagara aha ngaha. Akurikiza. Ishyano y'umukobwa yibonamo iki? Ni bose yibonamo iki? Wowe wibonamo ikira? Njye icyo uri kumbonamo gutya niko nibona. Mumbabarire mumfashe, mumbabarire ngiye mumfashe tuganire neza mu bintu by'amahoro. Siko bimeze? Tuganire mu bintu by'amahoro si biki ibiki. Oya ireke tuganire. Kandi ubu namukubita. Nkubita se nkubita. Umva se man. Hoya n'abakobwa bagarama no muri. Zamuka. Habe. Nyasha ndekura njye nkwemeza. Tutamugarama hejuru. Ndekura nyine. Oya nyine ibyo ngibyo ndabyumva sibyo bwegeranye. Uraramukutumya nkubita hasi ndakwereka. Ngajyaga uratumya nkubita nirwana mama. Ndaje mbereke kwanza mwe. Tonde se mama. Usa mama. Nyamazi mama. Basi mama. Basi. Basi. Iki se? Mwaza mu nzira njyewe. Umva nyine mbakubwira icyo. Umva se man mwitonde man umva nkubwire. Yose njye urabona ndabona ko njyanywa. Man ikitonde mwana. Ase wagabanyije amahane. Gabanya amahane. Man. Gabanya amahane. Nakwita umukobwa hano. Njye ntabwo nshaka mu Rwanda. Urumva? Itonde. Itonde njye ntabwo nshaka mu Rwanda. Rosera ba mugenzi wamufashe umumenya amazi. Reka mwereke njye mwishyura ibyo kankora. Man va mu nzira wa nzira. Mufite imbaraga zawe. Itonde. Itonde. Umva mbabwire ma. Munyumve nyine basi umva nkubwire. Umva nkubwire nda. Murekure. Murekure. Yose ubundi murapfa. Wanshobora? Ntagushobora se. Reka mbabaze muri ikibuga. Ndekura. Urabona umugeni nk'urusi umugeni mwana. Itonde mureke. Itonde se nyine nkubwire. Itonde se. Umva nkubwire ma. Itonde mbabwire. Njye mureke njye nimba mureke kurwana hano imbere y'izi kamera zanjye. Kamera none. Wowe ni mutahe man nimba kumvikana byabananiye mutahe. Kumvikana nimba bibananiye mutahe. Wumva witwaje iki? Wumva uragaki? Itonde se nkubwire. Kumvikana nimba bibananiye ngo mutahe. Wumva uragaki? He? Ose wumva uragaki? Uba uri kurata iki ubundi mu buzima bwawe? Uba wumva uri kurata iki? Shinzi iriya nyoko. Itonde se nkubwire. Itonde nkubwire. Kumperuka usaba abantu imbabazi. Urumva? Kababwira ngo bakubare. Si cyane uko gase wanzaniye. Njye nabazanye mu rwego rwo kugira ngo mwese mwikiranure, sibyo? Nabazanye mu rwego rwo kugira ngo mwese mwikiranure. Itonde hano hagarara aha ngaho. Itonde hano. Nta muntu nshaka wongera kurenga intebe. Ndashaka ko muganira hagati hari mu intebe. Sibyo? Itonde. Umwe nahagarara undi ahagarara aha ngaha. Nahagaze aha ngaha kwanza. Hagarara aha ngaha. Wese wongeye no kuza ahubwo wibeshye mbona unakata hano. Muri kirimo nindi. Sibyo kugira ngo mugomeza mushobora. Wese kongera karambona. Ngomba bwire. Bari bakwitwa n'umugore utari. Itonde nta muntu wemerewe. Ahubwo se bari bakwitwa n'umugore abanyamagambo. Utanakwitayeho. Mureka tuganire. Ibintu abantu babari nkambi ntabwo ari ngombwa ngo mu Rwanda. Sibyo? Muri kabwo dushaka uburyo. Wewe wasabye abantu imbabazi. Sibyo urabwira ko ibintu by'amahano biretse. Umusore ko nimba atakwemera, nimba atakugarukira, utari buze nawe uri buze kumureka ukagenda, sibyo? None kuba nari mbazanye mwese nkabahuza ni igikorwa kibi nkoze, ariko reba unyituye kumenaho amazi. Nabaze nawe niwe biteye wanzaniraga ishyano y'umukobwa mu kiganiro ngo ibyenda bite? Wabonaga njye ikintu ushaka kuvugana nayo nasoni. Umva nyine nkubwire, so rero ngiye mumbabarire, sibyo? Ntagaruka nguko nari nashatse ko bigenda, nk'abantu mwe ntagaruka nguko nari nashatse ko bigenda. Nkubwire n'undi munsi, n'indi saha, n'indi tariki nzongera kubona wamuje n'aka gashyano k'agakobwa, nawe ubishye mu matwi tuzaserera. Kuko nta n'isoni ugira, nakwiyamye kuva kare, nakubwiye ngo ntugume kungendaho iguca ayo mazuru ufite, nakubwiye ngo ntuzongere kunyana kuko ntabwo ndi umuhanda ngo nakugenda mu buryo nta n'isoni ugira. Umva si mwitonde, wikata wirenganga, sibyo? Mureke rero mbereke. Umva si ngo mwarangije kuvuga nanjye mu mwanya. Vuga nawe. Ngo wasoje kuvuga? Vuga nyine birangire numvikane n'iryo shyano. Ndashaka no kugenda, sinshaka kubona mu amaso yawe. Iyo nkubonye bineseseme nkumva nanaruka. Iyo ndebye ku gasura kawe. Niyo nkubonye undwaza isereri. Siko mise ndwara umutwe. Iyo nkubonye ndwara umutwe wallahi. Ya watumbukaga gukirukanka. Kiruka ku gasi. Ku gasi nyine uzakiruka ari wowe. Ubundi ubona utarasaze kuva kera. Asaze wowe. Umuntu akundana n'umuhungu imyaka 2 n'amezi akamukatira gutyo. Wowe usa utasaze nihe? Warangiza wabona yimereye neza ukaza washikoye. Ngo iki? Ewe, nta n'isoni. Murasoza kuvuga se ngo nanjye mvuge. Vuga nawe, vuga kandi ndashaka kuva aha ngaha. Ngiye buriya rero mu buzima bwanjye ndi umuntu woroha kandi nkunda n'amahoro, sibyo? Woroha? Ndoroha cyane, nkunda n'amahoro. Ariko ntiwibwire ko ushobora kuza kundenza amavi ngo mbikwemerere. Nubiza nubijya birebere biraba. Utaza kunsuzugura, sibyo? Nk'abantu mwe ngiye nimba mfashe umwanya wanjye nkavuga ngo reka mpuze abantu n'abandi bumvikane, ntabwo biba bivuze kuza kurwanira aha ngaha, nta nubwo biba bivuze kuza gufata mugasuzugurana bigeze aha ngaha. Ni muri abakobwa babiri, ejo ntabwo mwakenerana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mwakumvikanye mugashyira agapira hasi, uyu afite ikibazo cye nawe ufite icyawe, sibyo? Umusore uramukunda, uyu nguyu nawe aramukunda, mwese ntabwo rero nta bihanga bibiri mu nkono imwe, sibyo? Utamukunda nawe ntabwo waraje mwese mukamureka. Asoje kuvuga wowe? Asoje kuvuga? Ngo mabuja ndakwinginze, sibyo? Nimba mubona ngiye mabuja ndaguhemba. Nimba mubona kumvikana ntabwo byashoboka. Ntabwo bishoboka gute ariko wakumvikana iri nshinzi. Nshinzi ni ya nyoko, nabikubwiye mwiyamye kuva kare ko mama atabyara inshinzi nkawe. Mwiyame undi munsi unywera mu kanwa kawe. N'undi munsi ntuzongeye kumva ushyira mu kanwa kawe. Mw'abantu mwe. Kabiri gatatu. Mw'abantu mwe itonde. Ndavuze ngo ndakubwiye ngo ziba nyine. Ahera gusa. Ya nyoko se ya school yanyu. Ntabwo yajya mu mbabwire rero mw'abantu mwe ngewe nimba mba nagerageje gukora ibintu byose bishoboka kugira ngo mpuze abantu n'abandi bakaba bananiye, ngo ni mutaye gusa mumbabarire, ntabwo ari uburyo nari nabishatsemo, nta nubwo ari uburyo bizongeye kuba ahubwo urumva neza bizongere amahoro n'umutekano. Mw'abantu mwe munsengere ngewe murabona ibizazane ndi guhura nabyo, aho umuntu yifata akantu n'amazi bigeze aha ngaha. Ariko ubwo ngubu uri gutera impuhwe, uri kuzitera, ndireba nk'ukuntu bangiza, uri kubibona neza. Uta noneho nzabasiga amabyi. Noneho buretse noneho iyo sura itukuye nzabasiga amabyi neza ahubwo wowe icyo gikara nzagihindura godoro niba utanabizi. Kaburimbo, kaburimbo. Mugize Imana bamenye amazi ubutaha nzabatama nzagushumika ubibone neza. Ushumika neza. Ndasetse. Ahubwo nyacyo nakuraho ibikamara bye. Kandi nawe ntuzongere kuhamagara. Ndagiye. Anjyana ariko kuraho kamera nkwereke ngewe mbaze n'icyane n'uyu mukobwa. Wo mutemba baramutaha sibyo baramutaha. Oya mutaha sibyo. Urakabona karacyakomeza gushaka. Ndagiye we. Wo mubare muta. Umva se mose mugiye gushotora. Nagukunze mugenda nkagwesha nkakugeza iwanyu wanjye turabo. Ndaturanye wowe. Abana none ibintu nzabikizwa niyahe. Nta kundi nyine mu nsengere ni urugamba rutoroshye. Ariko nta kundi. Sawa, Imana bampera umugisha, munansengere kwanza nkeneye amasengesho yanyu. Abakobwa sinzi ikintu ndi bukore kugira ngo biyunge, mungire inama namwe.